Ikadukanye mu kiganiro Sunday Show twakiye Clapton Kibonge. Karibu cyane ku Isango Star. Murakoze cyane. Tugusanze muri Gents Comedy. Muramfatiranye. I'm sorry kabisa kuba tumufatiranye gusa byari bikeneye kugira ngo ugire nk'icyo ubwira abantu. Ndikumva rero ko bivuze. Ah, njatari man. Ubu ura prodding ute. Urabiretse. Cyamane injuga. Kapita navuga ngo uyu munsi none urumwe mu bantu nakunze kubona kenshi baza hano muri Gents Comedy ubundi navuga ngo iki gitekerezo farime sa nkwagize wacyakira ute nk'umukomedi n'ubundi wakoze stand up igihe kinini uyu munsi wanuka gukora n'izindi komedi zitandukanye ariko na stand up nayo uracyayikora wacyakiriye gute ndacyakiriye neza uretse no kuba ari mugenzi wanjye na nyuma y'ibi ngibi tuvugana tugirana inama igitekerezo cyiza kizamura abahanzi batoya ikindi ni ahantu ho gusohokera ku buri twe dukunda urwenya rero ni ikintu cyiza kuba muri Kigali hari ahantu umuntu ashobora kujya kwisekera abantu benshi babonye ko bamaze kubimenya baza buri wa kane bakisekera bagataha buri muntu umva stese zashize rero ni igitekerezo cyiza abo bakomedi bashyiri kubabona ute ibyo byose ari benshi bamaze kunyura mu maso hari abagaruka hari abagenda uri kubabona ute baratanga icyizere cy'uko comedy industry iri gukomeza kwiyubaka cyane kabisa nyuma ya corona twumvaga hari ukwiheba kwinshi yuko platforms zagabanutse ariko ibigaragara nta mahirwe ni nabo bari gukora mu mashuri menshi amashuri yose ari kuba manini ntago yakora ntubabonemo baba bahari so bivuze ngo rero ejo nibo bazabona nabo bakora amashuri yabo hari ikintu mu minsi yashize ntago nabura kukubazaho gato mwagiye mu ntara we na Rusine mujya gukora ya comedy I Muhanga mwabonye public yo mu ntara yo ihagaze ite Publike yo mu ntara nyine ntabwo wirinda gukora burage z'ubwenge ntabwo ubuze abo bantu baje abo ari bo bisanisha nabo niyo mpamvu mwabonye n'amafoto ugera aho kwikuramo imyenda ubundi ukambara nk'abagore nyine wisanisha n'ubuzima bw'abo bantu bo mu ntara nyine ariko I Kigali hano uvuga uti umuntu avuye muri banki ntabwo amukubita boro y'umumotari ngo yumve neza nk'uko wamubwira iyo kuri mashini rero urabanza ukiga aho hantu ugiye nta tandukaniro bose baraseka bose baradukunda aho byari bitandukaniye nuko urwenya ukora ruba rutandukanye n'urwo ukora muri ka Kigali ni isoko ryiza warangira ndi gukomeza cyangwa n'abandi bantu ibyo uvuga kindi hari abantu bakinye ujya gukorera ibintu umuntu aravuga bati ntabwo twizeye public yawe n'abantu beza abantu bo mu ntara baranadushuka baratubeshya batwandikira batubwira ngo tuzaze iwabo ngo baradukunda ngo ariko iyo dukoze konseri mu ntara ntabwo ariko bose baza baraza usanga ntacyo bitwaye ariko nanone ba bantu bakubwiye bagushije uko wabitekereza ubu uri Muhanga Nyamasheke bavuga bati vayo ni Nyamasheke wagira Nyamasheke ukabura wa muntu wakwandikiraga mugapfa igihumbi ni cyinshi cyo kwinjira rero kibaza wese umuntu niba atari butange bibiri kandi wavuye I Kigali urumva wewe byagenda bite wabaho gute so ikibazo gihari ni cy'imyumvire nyine cyo kumva ko umuntu atatanga ibihumbi bitanu cyangwa ibihumbi icumi ku rwenya cyane ariko wa mugani wasanga bo nta na stress yaba nifitiye navuga ngo wenda tugenda tugana ku musozo muratekereza yuko wenda mushobora kwagura mukaba mwahava wenda Muhanga mwarabibonye hari ahandi mwigize muteganya yuko mwakoreranaho mukakora nk'iyo tuba nuko nta kintu mba nakabivuzeho twese tuba dufite proje zitandukanye aba comedy night Arthur Nation Zubi comedy Merci Rusine The Makers tuba dufite proje zitandukanye zose zigamije kugeza urwenya ku banyarwanda njye nshobora kuba mfite iyo ndafitiye sasa abantu badukurikiye banze mwihangane imodoka iceho ni imyanda kandi murabizi ko itavuye mu rugo ntago ryaremo nkanjye umwaka utaha ndateganya gukora tuba mu ntara umwari urwenya vanze na theatre ibintu byinshi ufite umuntu aba afite proje nyinshi ariko izikunze zihita zisohoka nyine zitarakunda tuba tuzifite nyine tukizigaho kugira ngo bigere ku bantu kuko ni ibintu bitoroshye nyamara ngo Patrick na Rusine izaza ryawe Mugisha na Rusine mbega mugenzi wanjye hashize ukwezi nta episode isohoka byagenze bite ibi zirahari episode zirahari nuko uku kwezi narindi bize cyane ariko gutangirana n'iki cyumweru ubu turi kwa kangahe turi ku ya ariko sinzi igihe bari bunyumvire cyumweru mujya mudukoshona tukavuga iminsi ibintu mukabishyiraho nk'ejo cyangwa bigatangazwa ejo so turi ku wa kane ariko
guhera ku wa mbere ubundi soka kwa gatatu no kwa gatanu kwa gatatu muzayibona irahari zirahari turazifite kraft hari byari byavuzwe yuko ngo amasezerano yaravuguruye hagati yawe na Rusine byari byo yigeze kuvugwa yuko ngo ushaka ko ari na mpamvu yatinze yavuguruwe ushaka kwamwe kuvugura amasezerano cha ni na kibazo cyabayeho kindi gihe na Rusine ahubwo nawo bambaza ngo bimeze bite kutayishyiraho ari na nta by'amasezerano birimo nta by'imikorone birimo nta kibazo gihari just nuko ndahoze ari byinshi tutavugira kuri kamera nyine nago narindi bije ku wakoze cyane mica murakoze cyane